Ibinyamakuru biratubwira amakuru y'ibibera ku isi, abanyapolitike bakatubwira imigabo n'imigambi yabo, abandi nabo bakatubarira inkuru zabo n'ababo. Nyamara ariko hari andi makuru batatubwira. Ayo makuru ni aya kampani Rubavu Buy and Sell Limited. Ngiyi kampani yizewe mu kugura no kugurisha ibibanza n'inzu mu buryo bwihuse. Ikorera mu burengerazuba bw'u Rwanda, by'umwihariko mu mujyi wa Rubavu ndetse no mu karere ka Musanze. Uretse kugura no kugurisha inzu, inabafasha kugura ibibanza no kubigurisha, ikanabafasha kubona apartment zo kubamo by'igihe gito cyangwa kirambye, ikanabafasha kuzamamaza. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 42 43 82 cyangwa ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu, hose twitwa Rubavu Real Estate. Rubavu Buy and Sell Limited, your trusted real estate partner. Hello, hello, welcome back to Rubavu Real Estate as usual. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro. Abantu muduteze yombi muri mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, mwese mukomeze mugubwe neza. Niba uri mushya, kanda subscribe, ukore no kunzogera kugira ngo tujye tubana buri munsi. Ni Josiane guturuka muri Rubavu Buy and Sell Limited, company ya mbere yizewe mu kugura no kugurisha ibibanza n'amazu, ikorera mu ntara y'Iburengerazuba, cyane cyane mu karere ka Rubavu n'akarere ka Musanze. Usibye n'ibyo, inabafasha kubigura no kubigurisha, ikabafasha kubona apartment zo kubamo by'igihe gito cyangwa se by'igihe kirekire. Ahantu wadusanga ngira ngo murahazi, kuri nimero ubona munsi kuri screen yawe cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga zose. Ahangaha rero turi mu karere ka Rubavu, umurenge wa Rugerero, hafi neza n'ishuri rya hoteleri. Tubazaniye ikibanza cyiza cyane. Ni ikibanza gifite metero kare 250, zoning area ni R1. Ni ahantu heza cyane, turi kuhatangira miliyoni 7 zonyine. So duhamagare kuri nimero ubona kuri screen yawe cyangwa se utwandikire, dusange ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha, cyangwa se udusange ku cyicaro cyacu mu mujyi wa Rubavu. Rubavu Buy and Sell Limited, your trusted real estate partner, will always here for.